Vano. Ku itariki ya 26 z'uku kwezi kwa mbere twabategura ikiganiro cya kabiri ku matora aherutse kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikiganiro cyo kuri itakabiri z'uku wa kabiri kirasesengwa n'ubushobozi leta nshya ya Kongo ifite mu guhindura ibyo abanyekongo bifuza ko bihinduka nyuma y'imyaka 17 icyo gihugu cyuwe na Perezida Joseph Kabila n'ishyaka rye ya Front Commun pour le Congo FCC mu mpine. Hashize ibyumweru bibiri Félix Tshisekedi arahiriye kuyobora mu gihe imyaka 5 iri imbere. Tshisekedi wo mu ishyaka rya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS mine yiyamamaje ashyigikiwe na Vital Kamerhe umuyobozi w'ishyaka Union pour la nation congolaise UNC. Nubwo ishyaka rya Perezida ucyuye igihe Joseph Kabila ryatsinzwe amatora y'umukuru w'igihugu rifite ubwiganze busesuye mu nteko ishinga amategeko ku badepite 5,350 ni aba FCC. UDPS ku ruhande rwa Tshisekedi iri kumwe n'ishyaka rya Kamerhe n'igikizwe kashe ifite imyanya 50 gusa. Martin Fayulu wabaye uwa kabiri mu matora y'umukuru y'imyanya 50 mu ihuriro ryiswe Lamuka. Imyanya 15 isigaye mu nteko ishinga amategeko yatorewe kubera ikibazo cya Ebola mu duce dutatu tw'igihugu tutabayemo amatora. Dutegura iki kiganiro Kongo yari itarabona minisitiri w'intebe mushya, ariko nta gushidikanya ko aza mufite intebe nyinshi mu nteko ishinga amategeko kubera ko ku itegeko nshinga ry'igihugu ribiteganya. Minisitiri w'intebe kandi niwe ushyiraho abagize guverinoma. Uko byagenda kose minisitiri w'intebe azava mu ruhande rutavuga rwe na Perezida Tshisekedi. Bityo rero hari abavuga ko iyo myubakire y'ubutegetsi leta ya Félix Tshisekedi itazagira ubushobozi bwo kugira icyo ihindura gikomeye cyangwa se izahura n'inzitizi zikomeye. Hakaba ndetse n'abibaza igihagararo cya Vital Kamerhe wamushyigikiye kugera kuri iyo ntebe ubu akaba yamaze kumugira ukuri ibiro by'umukuru w'igihugu. Hari navuga ko afite igihagararo n'iginyuro nk'icyase Félix Tshisekedi wahinjaka UDPS akanamenyekana nk'umugabo utari pfana mu butegetsi bwasimburanye muri iki gihugu gikungahaye ku mutungo kamere. Mbere kwitaba Imana muri 2017 Etienne Tshisekedi yavuze ko iyo hatabujyanye mu matora ya 2011 yiyamamajemo ngo yari kuba ariwe perezida wa Kongo. Ibyo bibazo rero nibyo dusesengura muri iki kiganiro. Abatumire bacu ni Moise Nyarugabo, umunyapolitiki wamenyekanye cyane muri Kongo guhera mu 1994 ubaka umwe mu badepite bashya bari mu ruhande rwa Joseph Kabila azahagararira akarere ka Uvira ntara ya Kivu y'Amajyepfo ku rwego rw'igihugu. Dufite kandi Aimable Bapfakurera wigeze kuba minisitiri ushinzwe umuco n'urubyiruko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ari mu ishyaka Alternance pour la République AR riri mu ihuriro ry'amashyaka yari ashyigikiye Martin Fayulu. Harimo kandi na Pastor Nyamuhombeza Ombe umunyekongo uba muri Finland akaba akurikiranira hafi ibibera mu gihugu cye na Dr Joseph Sebarenzi wigeze kuba umukuru w'intego ishinga amategeko mu Rwanda. Uretse kuba impuguke mu gukemura amakimbirane Bwana Sebarenzi ubu uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yigiye anakora muri Kongo. Iki ni ikiganiro mwategurwe na Prudence Nkiyumva. Samirana radio yacu dukunda cyane BBC gahuza miryango. Impera kuri Nyamuhombeza Ombe. Nyamuhombeza, ngira ngo turemeranya ko bidashoboka kuba wavuga ku bijyanye na demokarasi ishingiye ku mashyaka menshi umuntu atavuze Etienne Tshisekedi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngusabe yenda wibutse gato ubuhirimbanyi bwe cyangwa se imirimo ya politike y'uwo mugabo Etienne Tshisekedi witabye Imana ataragera ku cyo yaharaniye washakaga gutegeka Kongo. Murakoze cyane Prudence, kandi nsuhuze n'abo bavandimwe bose turi kumwe mu kiganiro, nsuhuze n'abadukurikira muri iki kiganiro. Icyo kibazo ni ikibazo gikomeye kuvuga kuri Tshisekedi. Tshisekedi ni impirimbanyi ya demokarasi muri Kongo, nibyo azwiho cyane, ariko nanone Tshisekedi nk'umuntu kimwe n'abandi bantu bose afite impande zibiri twamuvugaho, afite forces ziwe akagira na faiblesses ziwe. Niwe mbirimbanyi ya mbere twavuga nyuma ya independence twari dufite muri Kongo yize, kuko muri 60 nari mu nyuma ya independence we yaramaze kubona diplome ya doctorat mu bijyanye na droit, biza gutuma nanone ahitagirirwa icyizere mu gutwaza kumushyira mu mambre w'icyo icyo gihe bitaga ngo ni collège des commissaires généraux, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda. Iyo nayo ikaba yari imaze gushyirwaho na Mobutu nyuma ya kudeta yakorewe perezida wa mbere w'igihugu wari uhari icyo gihe. Nanone icyo gihe akimara kugirirwa icyizere na Mobutu agiye muri iyo collège des commissaires généraux yaje gukoranamo n'uwindi witwaga Marcel Liao. None ga nyamara nubwo independence yari imaze kuba iharaniwe n'abantu benshi, ariko ku isonga hazwi cyane Patrice Emery Lumumba, uyu turi kwita ubungubu impirimbanyi ya demokarasi ya Kongo,
hari mu bantu nabo nanone amateka avuga yuko ari mu bagambaniye Patrice Emery Lumumba kugira ngo yicwe ndetse ntiyanarekeraho nyuma ya Patrice Emery Lumumba hari abandi bari bari muri ideoloji ya Lumumba nabo yagize uruhare kugira ngo nanone bafatwe boherezwe I Kasai icyo gihe ni Kasai amaze ko yahitwaga Bakwanga Chisekete ngira ngo yari numwe mu bajyanama ba Patrice Lumumba mu myaka za 60 neza cyane yari cegera ciwe cha hafi cyane reba buryo umwanzi wa umuntu ni wandi na mu ubuna muri hafi umuzi neza yaje gufungwa iwe n'umuryango we wose usije ko nyuma muri za 85 umuhungu we Felix Chisekedi hamwe na mama wiwe na nabandi bavandimwe we mu butu yaje kubemerera arabarekura abemerera yuko bava muri Kasai niko Felix Chisekedi yaje kuva muri Zaire ico gihe aragenda aja mu Burayi muri 82 niho haje gushingwa iri shaka rya UDPS rishinzwe na babandi amateka y'itongo le 13 député yuko iri shashizwe abantu bose bari bamaze gusa naho baryiyunzemo kuko bumvaga ko bazanye ingengabitekerezo yo kurwanya akarengane k'ingoma ya Mobutu ubwo rero ni muri ubwo buryo abafungwa nanone baje gufungwa bishwa abicwa baje kwicwa iryo shaka ryaje gukomeza gukorana sasa ngaho rikorana nubwo ryari rya opposition ariko ryaje gusa naho rikorana nijya Mobutu mu myaka yatangirije kuko urabona mu mwaka wa 67 niba ntibeshe neza ico gihe Chisekedi yabanje akora kuri Ecole Nationale de Droit et Administration yari nk'umurecteur kuri ico kigo bitaga NDA noneho kuko yari no muri guverinema ya Mobutu nyuma baje kumushyira muri iyo guverinema ba ministre wa interieur na affaires coutumières nanone aje kuza sasa mu kanama kari gashinzwe gukora itegeko nshinga rishya ry'igihugu cya Congo noneho icyo gihe muri conclave yahitwa Nsele niho iwe ubye Chisekedi na Mobutu n'undi witwaga Justin Bomboko na Singa Udu baje gukora icyo bise nanone ngo ni manifeste de l'Ensele ariyo yaje gushiraho rya shaka rimwe rukumbi bitaga MPR ya Mobutu ubwo rero urumva yuko impamvu nahere ya angaha ni ukugira ngo abadukurikira babanze bumve yuko Chisekedi atahisaba umuopoza ahubwo yabanje gukorana na Mobutu kandi igihe kirekire mbere yuko noneho Mobutu amutaruraho ubuhezanguni Moyize Nyarugabo urabyumvise ibyo Nyamuhombeza asobanuyeho ngira ngo ubuzima ntabwo bavuga bwose ngo burangize muri aka kanya dufite ariko wowe uvuga iki kubukaka ndetse n'ubuhirimbanyi bwa politike ku buzima bwa Etienne Chisekedi mbere yuko tugera ku muhungu we kuko turabigarukaho mu kanya ndumva icyo umuntu yavuga ni ibintu bibiri nuko hano abantu bakoranye n'ubutegetsi kuva kera nkuko uwo mugabo abivuze kuva muri za 61 yigeze kuba na ministre wa interieur d'ailleurs ariko kandi akorana na Mobutu ibindi bintu byinshi ariko cya kabiri twatindaho nuko muri 82 ari muri ba badepite 13 banditse urwandiko kandi icyo gihe hari icyama kimwe Parti Unique MPR yari ikomeye cyane basa naho bayivuyemo bandika ibintu byinshi bagirizaga icyo cyama nyine kimwe mbese basaba demokarasi basaba kuhoba ibyama byinshi mu kibindi bihugu ku icyo gihe rero yinjiye muri opposition kugeza apfu naho Mobutu agiriyeho nanone Chisekedi yagumye kuba umupoza kuko nanone n'igihe Kabila Laurent Désiré yafashe ubutegetsi Chisekedi yagumye muri opposition naho Kabila Laurent Désiré Kabila Fili yakaza umuhungu nanone Chisekedi yagumye kuba muri opposition nyuma na rimwe bageza mu biganiro na Bamutu bakumvikana ariko bishyirwa mu ngiro yarakiriye mu biganiro yapfuye n'ibiganiro hari ibindi biganiro bari bamaze gufite na ubutegetsi bwa Kabila Joseph bitarashyirwa mu bikorwa ararwara yaranashaje urumva ko icyaziho kurusha ibindi ni uko ari we wagize iminsi myinshi muri opposition ahanganye n'ubutegetsi kuko urumva ko yahanganye n'abaperezida batatu mu baperezida bane Congo
yagize kuva yahabwa independence. Aimable, wowe uri mwishaka rya AR, wowe ibyo ngibyo bagabo andi bavuga kuri Etienne Tshisekedi ngo ni izina rizwi mu karere, ni izina rizwi muri icyo gihugu, wemeranya nabo kuri ubwo busesenguzi bavuga ku buzima bwe? Ndumva bavuze byinshi nange nabyirutse nzi ko Etienne Tshisekedi ari umuntu w'umutozo ukomeye kugeza igihe acishije kugeza ku munota wa nyuma. Sebarenzi, urabyumva ibyo abo banyekongo bavuga kuri Etienne Tshisekedi ariwe ubyara Felix Tshisekedi? Kuba ari umuntu wabaye mu butegetsi butandukanye atavuga rumwe nabo, ntawe bumvikanye mu burwa butegetsi bwose bwasimburanye, ni ikintu umuntu yashima cyiza cyangwa no kuvuga ko nawe ni kirumira habiri ntawe yarashingiye afite yubakiye? Ngira ngo kubera koranye na Mobutu ntabwo umuntu yavuga ko ari amakosa cyangwa se ko ari umuntu rusite intege nkeya, kubera ko Mobutu afata ubutegetsi muri 1965 abantu benshi batari bamuzi neza cyane bamugiriye icyizere ndetse agaba umutekano mu gihugu, abantu benshi bitabira kuba bamufasha. Na Tshisekedi rero ni umwe muri abo ngabo, ariko byageze igihe abona ko ibyo yatekerezaga bitari byo ahitamo rero kwitandukanya nawe. Kandi kuva yitandukanije na Mobutu ntabwo yongeye kugaruka ngo bakorane kwa kundi abategetsi bagira gutya bakabeshya abantu bo muri opozisiyo, bakabeshya imyanya cyangwa se ibindi. We yakomeje kuba umupoza kuva icyo gihe kugeza ubu yitabiye Imana mu 2017. Ikintu ariko umuntu yavuga kuri Tshisekedi, Etienne Tshisekedi, ntabwo wamwita ngo ni umuheza nk'uwundi kuko byaba ari gukabya, ariko yari umuntu usa naho atava ku izima, yari umuntu ukarishye muri politiki, yari umuntu utabwira uti nyabuneka ihanganira ibi ngibi turebe uburyo byagenda gutya na gutya, ntabwo yari uko Tshisekedi yari ameze. Amahame ye ni yoyo, ibyo ashaka, ibyo yemera, ibyo atekereza nibyo byo, nta wundi ibindi ntabwo abyumva. Aho rero amutandukanya n'umuhungu we Felix Tshisekedi, kuko we ubona ari umuntu ucishije make, ubona nawe nyine ni umutoza nawe, kuko bigaragara ko muri cya gihe cya bimwe tumuziho, kuko nta bintu byinshi abantu bamuziho, ntabwo yabaye muri politiki mu by'ukuri, ariko ibyo abantu bamuziho ni uko yigeze gutorerwa kuba umudepite mu 2011, yanga kujya muri uwo mwanya kubera ko amatora yari yatsinzwe na se, yumva no kujya kuri uwo mwanya w'ubudepite bitaba ari byiza arabyanga. Ikindi ni ukwezi n'ubundi nanone uriya Perezida Kabila bisa naho ari gushaka guca mu bice abantu bo muri opozisiyo bashaka Premier Ministre, byaravugwaga ko uriya Felix Tshisekedi bashobora kumugira Premier Ministre, ariko yaravuze ati ntabyo nzaba, yarabyanga. Bigaragaza rero ko agomba kuba ari umugabo ufite nawe aho ahagaze, ariko akaba ari umugabo ushyira mu gaciro, ngira ngo hari turaza kubivaho ku buryo burambuye. Aho rero hatandukanya Tshisekedi uriya papa na Tshisekedi uriya muhungu we ariwe Perezida wa Repubulika uyu munsi. Aimable, mwebwe mu gihe cy'amatora mwari mushyigikiye Martin Fayulu wari uhanganye na Felix Tshisekedi, mwamushyigikiye kubera mwashakaga ko ahangana na Tshisekedi kubera ko bari barumvikanye nyuma bagashwana, cyangwa mwamushyigikiye kubera ko mwari muzi ko afite imbaraga zishobora kunesha, bwo ndavuga mu rwego rwa politiki, kunesha imbaraga nkeya za Felix Tshisekedi zitandukanye n'iza se? Washyigikiye Fayulu kubera uko bari bakoze ari amakoro hariya mu Buraya, bari gushyira hirya nani yaramuka, bari bumvikanye bose ko ari Fayulu tuzashyigikira, hanyuma tukubona ariya mukanda wa FFL Ramadhan Shadari na Tshisekedi yari ahari nawe yari yayisinyeho na bariya ba Vital Kamerhe, nyine twabonaga ko byanze bikunze tuzatsindira Ramadhan Shadari muri FFL. Moyize, kuba uri wowe mu ruhande rushyigikiye ubutegetsi buvuyeho kuri ku mukuru w'igihugu, hari abavuga ko mushobora kuba mwarabibonye nk'aho ntabwo afite imbaraga cyangwa ijambo nk'irya se, ntabwo azwi mu rwego rwa politiki, ni umuntu mushobora kunyura iruhande mugakora ibyo mushobora kuba mwakora muri politiki, ubivugaho iki kubavuga gutyo? Ibyo sinashobora kubihamya gutyo. Icyo nshobora kuvuga ni uko yego ashobora kuba wenda atameze nka se, kuko se si abantu benshi bari bameze nkawe, biranashoboka wenda ko ariyo mpamvu yapfuye adategetse iki gihugu. Bimwe wabonaga nyine abishyize hamwe imbaraga nyinshi niyo biri mu mafoto, umuntu yari umuntu utagarurwa muri make. Umuhungu urabona aracyari muto, nta amateka menshi tumuziho, ndumva abantu bashobora kumwibeshaho kuko ni
niho gitangira ubundi ahora gakorana na se iste ni warufite decision urumva se nibwo agipfa byatwaye amezi menshi kugira ngo bongere basireho amastructure mashya muri parti urumva Felice Tshisekedi umuhungu ntaramara iminsi atwaye ntaramara iminsi ayoboye icyama niyo mpamvu nta bintu byinshi abantu baramureberaho ngo bamenye nimba ameze nka se cyangwa se nimba akomeye kumurusha uko bigaragara ni umuntu wenda wakumva wagirwa inama washyira ibintu mu gaciro utapfa kugagika ngo uko yariko yatekereje wenda wajya inama n'abandi uko niko mubona ariko haracyari kare kugira ngo tuvuge uko ateye urumva ariwe gitangira imirimo Nyamuhombeza wavuze kuri se cyane ku buryo bwumvikana ngira ngo ibyo uvuga kuri se nibyo ubona ku muhungu we warubajije abavandimwe bagusubije mbere ati se ko bivugwa yuko ashobora kuba baramutoranije nyine cyangwa se baragize uko babigize kubera ko bamubonamo faiblesse runaka muvandimwe ntago ari ugutukana munyihanganire ariko uwareze kwengo ntiyakarabye nawe umbwire igihugu gihora kiyoborwa n'abantu batize kandi kitunzeho abadiplome bo ku rwego rwo hejuru ati kubera iki mwiyo kwa kwa mbele na mbele ni ibura kasavuhure kamureke mubutuwe muramuzi mubujurnaliste giwe nuko ya giye mugisirikare noneho muje kuri Laurent Désiré Kabila uwe ya rafite na matwara ni ibura mazima mbele yuko bamuhitana umuhungu we nanone murabizi ko ibihugu duturanye byabigize mu ruhare bajya kumushaka mu mashamba bamaze kwita se ati ngwino abari we hujariye kuko bamushizeho kugira ngo babone uko bamukoresha kandi uko bamukoresheje mwarabikurikiye isi yose irabizi kugeza ubu hamaze gupfa miliyoni zirenga icumi z'abanyekongo nta infrastructure ashize mu gihugu nta politiki iboneye ashize mu gihugu nta mashuri ashize mu gihugu ibiri kubera Beni murabizi reka tugaruke ku cyane cyane kuri Felix Tshisekedi bwana Nyamuhombeza kuko ubu ngubu niwe perezida niyo ndi kujya yihangane gatoya ejo bundi mbere yuko ava ku butegetsi yaje gushyiraho n'abambasaderi honorere n'ibindi nk'ibyo ubwo rero kwa kundi bamushizeho bamutuzaniye n'ibihugu duturanye n'abambasaderi b'ibihugu nuko ni nako nawe nanone inzira bamunyujijemo nawe nanone niyo yaciyemo kugira ngo yihitiremo Felix ntacyo bazi na politike yarazi bamushyiraho uyu nawe na politike azi ubwo rero agombye kuba yaramushize hariya kuko azi yuko byanga byakundi iyo haza gutambuka Fayulu iyo haza gutambuka uwundi wese ariko oya aho kwa wari gukabya Nyamuhombeza ntabwo ari wowe wamushyizeho ubwo rero muvandimwe ndakeka yuko nandi uri uvugira ubusa ku gasozi kandi abafaransa baravuze ngo il n'y a pas de fumée sans feu nibyo yenda mu kinyarwanda nibyo bavuga ngo nta mwotsi utagira umuriro ariko ibyo ngibyo ngira ngo kora ko nta bimenyetso bigaragara muri aka kanya tubifitiye reka two kubitindaho ndakugarukaho mu kanya Nyamuhombeza reka mbaze mu yize Nyarugabo Moyize imwe mu nshingano zikomeza inteko ishinga amategeko no kugenzura no gukorana n'ubutegetsi nyubahiriza tegeko cyangwa se guverinoma uruhande rwa perezida Felix Tshisekedi rwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu ariko mwebwe muragenzura bwo ndavuga mwebwe muri FCC muragenzura inteko ishinga amategeko ku bwiganze bukomeye muri tegura gukorana gute turitegura gukorana bijyanye n'amategeko kuko nyine twebwe ibyama byishyize hamwe kurema FCC nka platforme y'amatora ikaba yaragize abadepite benshi igisigaye ni ukuvuga ngo tuzakurikiza amategeko tuzakorane n'uwatowe kandi nanone niko byari kugenda uwari gutorwa wese majorite abafite majorite muri parlema bari gukorana nawe yego twari twifuje ko na perezida wacu Ramazan Shadari kuko njye nimwamukoreye na kampanye aho niyamamazaga nawe naramwamamazaga n'abandoye benshi baramutoye ndabonaho natowe henshi ariho yagize amajwi menshi wenda kuruta ahandi hose muri province ya Sud Kivu nukuvuga rero ngo hasigaye gukurikiza amategeko tugakorana kuko perezida iyo atowe akagira n'abadepite benshi ubwo politike ye niyo ikorwa mu gihe rero perezida yatowe ariko ntagira abadepite urumva biragoye niyo regime bita muri siyansi politike ni regime ya cohabitation tuzaba dufite perezida ufite ibitekerezo bye akorane na premier ministre uyobora guverinema uvuye mu yindi tatanse
uko niko bigomba kugenda niko amategeko avuga bajya bumvikana baharmonize ku byo bumvikana ari byo bikurikizwa ari byo byemezwa na parlement ariko constitution yarabiteguye uko bigomba gukorana aho rero niho bavuga ko FCC murimo ya Joseph Kabila yatsinzwe ku izina ariko itigeze itsindwa mu mwanya wa politike mu byukuri no oya yaraho yatsinzwe kuko itabonye president nagira ngo nabyo tuye tubigarukaho wenda nibwo bwa mbere kandida ushyigikiwe na president ucyuye igihe kandida ushyigikiwe na majorite ari ku butegetsi kandida w'ubutegetsi agatsindwa nagira muri Afrika ntibyabaye kenshi nuko bishima kuko nabyo nayandi masomo ya demokrasi dukomeje kwiga nitwovuga ngo FCC yatsinzwe kandi dufite president wa opposition se barenzi wewe wabaye umukuru w'inteko ishinga amategeko mu Rwanda nubwo tutarimo tuganira kuri politiki y'u Rwanda ariko ngira ngo inteko ahenshi zikora kimwe zigenzura ubutegetsi nyine ibyo muyize nyarugaba bavuga byuko bagomba kuzakorana nta bwiganze bafite inteko ishinga amategeko uretse kuba inagenzwa government inayitora abasenateri no kuvuga ngo ntabwo FCC ntabwo Kabila afite ubwiganze mu nteko gusa ubwo azagira n'ubwiganze mu basenateri ndetse no ku rwego rw'abaguverineri azategeka gute mu rwego rwumvika ya urakoze Frida ubundi nyine inteko ishinga amategeko ishingana ibyiri ifite zikomeye ni no gutora amategeko no kugenzura imikorere ya guverinoma na ibindi byari inteko nzima iyo abadepite bazi icyo bakora iyo mirimo bashobora kuyikora neza kandi bakayitunganya ariko ngarutse ku gitekerezo gikunze kuvugwa ko perezida wa repubulika uriya Tshisekedi ko nta mbaraga afite ko ashobora kutazagira n'icyo akora ngira ngo hari igihe abantu bakabya ubundi byakabaye byiza iyo perezida wa repubulika afite n'ubwiganze mu nteko ishinga amategeko ariko ukurikije ibyabaye muri Congo muri iyi minsi bikagaragara ko iriya FCC y'abadepite benshi mu by'ukuri ubwabyo kuba bimeze gutyo ntabwo byoroheye Tshisekedi ariko ngira ngo icyo abantu bibagirwa ni uko Tshisekedi azaba ariwe perezida wa repubulika niwe uyobora ubutegetsi nshingwabikorwa le pouvoir executif n'iki kuyobora igihugu rero bigenda bite ni ukuvuga ngo FCC kuko ari ifite amajwi menshi ari ifite ubwiganze mu nteko niyo izatanga umupremier ministre ariko perezida wa repubulika afite n'ububasha bwo gutemera umupremier ministre bashaka kumuha babiri batatu bane agahitamo kuba ngo bazumvikana ko ugomba kuba premier ministre kuko ashyirwaho kandi agakurwaho na perezida wa repubulika kandi nanone perezida wa repubulika niwe nanone ushyiraho abaministri mu by'ukuri bishyize mu buryo bw'imitegekere mu bihugu bitegekwa nubwo muri konseri bava ngo ngo minisitiri w'intebe n'ushyiraho minisitiri ngo byumvikanye na perezida wa repubulika mu by'ukuri perezida wa repubulika niwe ushyiraho minisitiri w'intebe akanashyiraho abaministri ariko noneho uvuye no kuri aho ngaho perezida wa repubulika ukurikije constitution muri Congo nyine ni nawe ushyiraho abakuru b'ingabo niwe ubashyiraho akanabakuraho niwe ushyiraho abayobora serivisi z'iperereza akanabakuraho niwe ushyiraho mbega bariya abantu bayobora ibigo bya leta byose akanabakuraho niwe ushyiraho ambasaderi n'abandi bakozi bo hejuru bo muri leta niyo kuri afite ubutegetsi bwinshi abyitwayemo neza yazaba afite imbaraga zihagije akayoba ikindi nanone ni uko nubwo azaba afite premier ministre agize premier ministre wenda umurushya umuhije ashobora ndetse gukorana cyane cyane na directeur de cabinet we muri Vitali Kamere kuko Vitali Kamere uzi ko niwe byateganywaga ko yazaba minisitiri w'intebe ariko ntabwo bizakunda ariko kubera ko ariwe directeur de cabinet wa perezida wa repubulika ashobora mu by'ukuri no gukora akazi karuta aka premier ministre uriya mwanya kandi ngira ngo abantu baranabizi burya directeur de cabinet abakomeye kurusha ministre ndetse banakomeye kurusha premier ministre uretse ko muri protocole premier ministre aba muruta ngira ngo ka Vitali Kamere yabaye n'umukuru w'inteko ishinga amategeko hariya muri Congo nyiri ashobora gukoresha yenda umwanya cyangwa se iryo jambo yari afite kugira ngo yumvikane n'inteko nshya se avuga gukoresha iryo jambo rega umwanya yari afite ariko cyane cyane yakoresha experience afite birebana n'ukuri inteko ishinga amategeko zikora
kandi wabonye ko kamere na Tshisekedi n'abantu batishije makeya n'abantu bashaka kumvikana n'abandi n'abantu badashaka guhangana n'abantu bamenye mbega cyane cyane kamere n'umumenyereye ya politike cyane cyane ngira ngo muyizi aramuzi cyane muri biriya bintu bya za FCD kandi abantu bagomba kwibuka nuko iriya FCC mbega iriya huriro ry'amashyaka politike ya Kabila ariyo muyizi nawe arimo ariyo n'amashyaka yiyegeranya kugira ngo azashobore gutsinda amatora. Ni ukuvuga rero ko ushobora no gusanga mu gihe kiri imbere Tshisekedi agira koalisiyo ku buryo amashyaka amwe ari muri FCC akajya muri rya shyaka rya UDPS, mbe ugasanga uburyo FCC imeze uyu munsi ejo ariko izaba itameze kubera ko amwe mu mashyaka yarigiyemo kubera ko ryari ishyaka rya Perezida wa Repubulika none akaba atari Perezida wa Repubulika, ayo mashyaka ashobora kuzagira gutya akimuka akajya kwa koalisiyo amwe n'andi mashyaka. Mu by'ukuri kuri uyu munsi ntabavuga ngo bizameze gutya byose bizaterwa n'uko Perezida Felix Tshisekedi azabyitwaramo muri iyi myaka iri imbere. Nta uramenye nuko azabyitwaramo kuko ngira ngo nta nubwo arashyiraho guverinoma nshya, ariko Nyamuhombeza numvaga usa nk'uri mu mwenyura wa Sebarenze arimo asobanura kuri iyo ngingo, niki cyatumaga umwenyura? Jena amwenyuraga rwose. Nicyo kintu mureke yenda mvugeho ibintu bibiri, iriya strategi ni strategi yizweho neza n'abastratege ba FCC na PPRD. Iyo strategi bayize muri ukuntu bateguye iriya ngirwa matora, ati icya mbere gutambutsa umuntu wo muri opposition, abantu ntibagire ngo byapfuye kuza kubera ko Pendix yatsinze ariya matora. Erega na uyobera umwije ayoberwa wa muyishe, uranyumva muvandimwe? Babonye Kabila ajya gufata umwanzuro ati reka ntambutse umuntu wo muri opposition yiguraga. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri rero ni ukugira ngo bamaze gutegura iriya ngirwamatora neza, babonye strategi bakoresha niyo kugira ngo batambutse umuntu wo muri opposition ariko bigarurire inteko ishinga amategeko les deux chambres zombi, kuko zizaba zifite n'ijambo. N'ubundi nubwo Joseph Sebarenzi yego ndamwemera umusesenguzi bwiwe, ariko rwose president aba afite challenge mu gihe cyose adafite ijambo muri za parlement. Ikindi kintu nashakaga kugarukaho rero wende, kuko ibindi byavuzwe byose nasanga aho ndi kubisubiramo, amahirwe yenda se nazita amahirwe se Felix yaba afite ubwinyagamburiro, kuko bari babivuze nuko ari kumwe na kamere umenyereye ibya politiki, wabibayemo bisaziyemo kandi uzinugura n'udukino twa politiki. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, amahirwe ya nyuma Perezida Felix yazaba asigaranye nuko yazakoresha ububasha ahabwa n'itegeko nshinga mu gihe runaka agasesa inteko ishinga amategeko, ariko itegeko nshinga rya Congo riravuga yuko adashobora kubikora mbere yuko yanze kwishinga amategeko yabimaze gukora nibura ni imiburiburi umwaka umwe gusa. Ikindi cya kabiri, kugira ngo habeho guseswa kw'inteko ishinga amategeko hagomba kubaho habayeho imbangu ifatika iturutse muri parlement za challenge. Icyo nicyo nagiye kukubaza, kuko ntabwo ari ukuvuga gusa ngo ni ugupfa gusesa inteko ishinga amategeko, ntabwo ari ugupfa kuyisesa justement. Rero hagomba kubanza hagaragara ko mu nteko ishinga amategeko habayemo challenge runaka, nyamara izo challenge ngaho zizaturuka kuko inteko ishinga amategeko izaba ifite monopole yose, kuko ni ngaho iri mu ruhande rumwe gusa rwa FCC. Kandi cya gatatu, niyo yazaba yabonye impamvu yo kuyisesa itegeko shinga riravuga yuko nyuma yo gusesa iyo nteko ishinga amategeko hagomba gutegurwa yandi matora zihutirwa, niba ntibeshe mu minsi 90, niba ntibeshe. Urumva yuko mbere yo gusesa iyo nteko ishinga amategeko hagomba kuba nanone hamaze gutegurwa budget yo gukora ayo matora byihutirwa, kuko
kuko hagati yo gusesa inteko ishinga amategeko no kongera gutoresha iyo bitakozwe byihutirwa igihugu kugiriramo ibibazo cyane cyane mu buryo bw'ubukungu cyangwa se mu buryo bwa jera amafaranga muri za guverinema mu buryo bw'imicungire imari yego imicungire imari ariko gatoya tukibaretse gatoya tukiri muri uwo murongo w'ibyose barenzi yavugaga ko nubwo adafite ubwiganze ariko aracyafite imbaraga zitangwa n'itegeko nshinga arashyiraho abakuru w'ingabo arashyiraho guverinoma y'abaminisitiri abo bose bafite imbaraga ashobora gukoresha abyitwayemo neza ntabwo ubona ko bishobora gushoboka reka urabizi yuko FCC ishobora yashatse kumunaniza yamunaniza urabizi ko FCC ntacyo ikeneye kugira ngo ibashe gukoperatinga na Ntunze na Phoenix kuko bafite ubwiganze mu nzira izo arizo zose hakenerwa ubumvikane cyangwa se cooperation bilaterale hagati ya y'ishyaka riri ku butegetsi n'abandi muri cya gihe harimo abakeneye abandi harimo ukeneye undi barashaka kuzuzanya ariko FCC ifite ubwiganze buhambaye cyane nabyo biko batabuhawe n'abaturage ibyo byo turabizi nta utabizi ubwo rero niyo yashyiraho ba minisitiri niyo yashyiraho abayobozi b'ingabo ariko abo bayobozi b'ingabo nyine bazaba bari ku rugambiro ntabwo bahuriye na administration cyangwa gestion y'igihugu aimable bapfa kurera wowe aho ngaho muri AR perezida mushya watowe mutari mushyigikiye muravugana ubutegetsi bwe butandukanye n'ubwo mwizeraga bwa Fayulu murabufata mute muzakorana gute iya Felix twe ntabwo twamutoye turi kubyumva nk'uko abandi bari kubyumva ntabwo twari twatangira kuvugana nawe cyane cyane ko tutari twemera ko yadutsinze ku matora ngaruke kuri kariya kantu bavuze honorable Moise Nyarugabo yavuze ngo FCC ifite abadepite benshi hanyuma n'abandi baza kuvuga ngo ubwo ngo kuvuga ngo izaganza muri Assemblée Nationale ngo no muri Sena iriya FCC bavuga ni urugaga rw'amashyaka ariko utasangaho kuri Sena nuko ruhuriyemo andi mashyaka menshi cyane ari yatambukije abadepite ni ukuvuga ngo experience dufite hano muri Congo ushobora kubona nk'iriya FCC iri kubara 350 ejo nk'ejo bundi uriya perezida wa repubulika yatumwe no kujya gushaka majorite mu nteko bagasanga FCC ifite minorite nimba Moise Nyarugabo bari kwibuka na hariya muri Sena majorite yari nyinshi ariko igihe bagiye gutora Kengo Wadondo ari umupoza aratambuka ahantu ngeze ari kumvikana na bari abavandimwe banjye no gutekereza ko ubwo bari kubara 350 ko izagumya kuba fidele kuri Kabila yari iri fidele kuri Kabila ariko Kabila afite ubutegetsi none wowe urashaka kuvuga ko abo badepite baratse gatoya none wowe Aimable wowe urashaka kuvuga ko abo badepite 350 kuri ubu ngubu bashyigikiye uruhande rwa Joseph Kabila bashobora kumuhinduka bakajya mu yandi mashyaka cyangwa se bakaba byakwivana ku rutonde niri shirahamwe ishiri muri FCC ishobora na muno rikavuga ngo rigiye hariya kwa Felix Tshisekedi ndumva ntacyo baritwa nuko iki itegeko nshinga ryacu ribuza nukwawa nk'umudepite uri ku rutonde rw'ishyaka yivanyeho ubudepite buba burangiye ariko iriya rugurupe bakugira ngo ije ngo muri ariya nani FCC ive muri kamu ivyo muri ramuka ijya handi ndumva ntacyo baritwara kandi ndigitekereza ko ariko bizaba mu minsi iri imbere hanyuma bagire ngo bafite iriya majorite ntibajya gusanga basange bafite minorite niyo mpungenge mfite hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk Sebarenzi nkugarukeho tugarutse ku kibazo rusange ntabwo byabaye henshi muri aka karere k'ibiyaga bigari urebye mu Rwanda ntibirashoboka mu Burundi byarananiranye muri Uganda ntabwo birakunda ko ubutegetsi bushobora guhindurwa bunyuze mu mucyo bunyuze mu buryo bw'amahoro umuperezo umwe akavaho agabuha undi bisobanuye iki mu buryo bugari bwa politike muri Congo yabayemo ikibazo cy'ihindagura ry'ubutegetsi bunyuze mu imena ry'amaraso ndagusubiza ariko reka dusubire inyuma gato ku byo nari navuze kare n'ibyo bagenzi banjye bamaze kuvuga mu kanya
mbili ukuri kuwa Tshisekedi adafite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko ni ikibazo, ariko ntabwo icyo kibazo abantu bakwiriye kukigira ikibazo gikomeye cyane, kubera ko uko Emabura bivuze kandi nanigeze no kwivugaho, iriya FCC ya rugaga rufite abadepite 350 ntabwo ari urugaga rwemewe na constitution, ahubwo ni abantu bishyize hamwe. Uko bishyize hamwe ni nako bashobora kwitandukanya. Abanyekongo urabazi n'abanyafurika muri rusange bajyaho bafite amaronko muri iriya huriro, kubera ko ari ihuriro rya perezida, ejo bashobora kuba barahandi. Ikindi kandi ni uko iyo uri perezida wa repubulika ari wo ushyiraho abantu bashinzwe iperereza, abasirikari bakuru, ikigega cya leta ari wo gicunga n'ibiki byose, uba ufite imbaraga nyinshi ku buryo uri umuntu utekereza neza, uri umuntu uzi ubwenge. Ibyo ngibyo byagufasha kugira ngo politike zawe ushaka ko zijya imbere zijya imbere. Ngarutse rero kuri icyo kibazo cyo kubona muri Congo bwa mbere ubutegetsi buhererekanwa mu buryo bw'amahoro, ni ikintu cyiza cyane rwose, njye narabishimye. Muriya nubwo Kabila yakoze ibintu bibi bitari bikeya, akaba atarategetse neza nk'uko bikwiye, ariko ejo bundi akaba yarabonye ko ibintu bitameze neza, byibura akanemera yuko Tshisekedi aba perezida wa repubulika. Si ukuba ko yaramukunze, ahubwo yabishyigikiye kubera ko yamubonaga nk'umuntu utari intagondwa nka se, kandi utari n'intagondwa nka Fayulu. Akumva rero ko nawe ashobora kubaho nabi atakiri perezida. Kuba rero ibyo byarabaye, ngira ngo dukwiriye kubimushimira, ngira ngo dukwiriye kujya tugaya abantu ku byo bakoze nabi, ariko tukabashima no ku byo bakoze neza. Ntekereza ko biriya bakoze ubutegetsi bugahinduka mu mahoro, mu by'ukuri ni ibintu byiza. Byari bikwiriye kuba urugero kubwira abahungu by'iwacu, nko mu Burundi ngira ngo Nziza yavuze yuko nawe ashaka kuzakora amatora kandi yongere kwiyamamaza mu 2020. Byari bikwiriye kuba urugero mu Rwanda, uzi ko mu Rwanda buri gihe ubutegetsi buvaho nabi, na Kagame nawe ntazakomeza kugundira, akazakora amatora akagira uruhande hakaza undi muyobozi mushyashya. Rero ni urugero rwiza mu by'ukuri Kabila yatanze, urwo rugero rwa rukwiye gukurikizwa muri biriya bihugu bigiye muri kariya karere. Moyize, ngira ngo turongera turakubonye kuri telefone, wari umaze kugenda umurongo wawe waruguye, ariko waruguye. Emabure yari afite ijambo arimo avuga ukuntu nubwo mufite ubwiganze mu nteko ishinga amategeko mushobora no kubugera ndetse muri sena, kuko uko imitegekere ya politiki yubatse muri icyo gihugu niko bizagenda, ariko urwo urusobe rwanyu rw'amashyaka ntabwo ari urusobe ruri mu itegeko nshinga, bishobora guhinduka ejo nubwo mufite ubwiganze ugasanga mutabufite, kubera ko mushobora kwitandukanya bigende ku maronko ya bamwe bashaka. Ibyo ngibyo nk'umuntu muri FCC ibyumvise ubisubiza hiki? Iyo coalition tuvuge ntabwo iri muri constitution, ibyo ariko kandi iyo coalition igizwe n'ibyama, kandi ibyama nibyo bifite abantu batowe, hari amategeko abigenga bivuga ko nta ugomba kuva mu cyama cye yaratowe ngo aje mu kindi, nabyo ntabwo byoroshye, kandi niyo byakorwa birimo amafuti n'abagenda bazanywe n'inyungu zabo, uruva ndi bazaba bafashe igihugu bazaba bazanywe wenda no kubaguzwe, nanone abarya bagiye baguzwe batrayire bagambaniye ababo, nk'iyo bazagenda ndi bazishimirwa kandi ndi bazahabwa agaciro, kuko uwagambanya za nanone niyo agiye yabagambanya, ntabwo ari bategereza gushinga pouvoir ngo bayishingire ku bagambanye, ngo bayishingire kuri debauchage, ntabwo byakunda. Ngeze kumva hano yigeze avuga Ndagira ngo ni Joseph avuga ko Nzimba Joseph n'imenya Muhombeza avuga ko perezida afite uburenganzira bwo kudisudre na parlement. Ni Nyamuhombeza wabivuze? Byose urumva biyabizanye imvururu, ntabwo kandi ntabwo aribyo twifuza. Twifuza ko ahubwo buri muntu yakubahiriza amategeko agakora imirimo ijyanye n'ibyo amategeko na constitution bimwemerera, noneho FCC ikayobora guverinoma na perezida akaba perezida, bakumvikana. En fait inzira zisigaye
ni inzira isigaye ni imwe ni ukuvuga ngo habe rero ni zibiri imwe ni ukuvuga ngo habe coalition noneho cash na FPC bishyire hamwe bagire coalition bagire majorite imwe bumvikane no kuri politiki yo gukoresha no kuri programme noneho habe majorite presidentielle imwe kandi ibe ariyo iba na majorite parlementaire ibyo biro birashoboka cya kabiri mu gihe ibyo bitabaye batabyumvikanyeho inzira isigaye ni ukuvuga nyine ngo habe iregime ya cohabitation ntako perezida ayobora abe perezida akora ibyo ashinzwe ariko azakora ibyahawe na guverinoma cyangwa se ibyahawe na premier ministre cyangwa se na baministre bavuye muri atandatu yindi ya FCC inshingano ze azikore ariko leta nayo guverinoma nayo ikora izayo ibyo bagomba kumvikana babyumvikane ibyo batumvikana buri muntu akore ibyiwe ibyo yemerewe n'amategeko uko abibona ni ibyo byombi nizo nzira zombi ariko nagira ngo uko ubumbona kimeze na defi challenge y'ubu gifite ndatekereza ko ari byiza ko bumvikana bagashyira hamwe noneho bakagaragaza kumvikana kuri minimum ya programme politique yo gufasha igihugu kuva muri situation kirimo wenda nibyo byafasha n'ubundi nuba byatugora n'ubundi uko bigaragara bikurikiranye n'umubare w'abadepite ma province FCC ifite hatabayeho nyine ubwo bugambane ni ukuri numva FCC ya kontorora feta ndetse ya kontorora n'ama province hafi yose benshi abaguverineri urumva ikontorora abaguverineri n'ama guverinoma provincial n'ama assemblee provinciale na assemblee nationale na sena ndumva ni n'uwagaragaza kugura abantu sinzi ko yagura abo bantu rwose nawe sinzi ko yabona ikiguzi cyo kugura abantu bose Kongo ariko irakize Kongo ifite umutungo ngira ngo amafaranga ntiyabona uwo mutungo Kongo ifite ikize icyangombwa ni ukugira ngo babishyire muri gahunda bikize abaturage kuri icyo ngicyo ugifite ijambo Moyize kuri icyo ngicyo urangirijeho cyo gufasha abaturage Tshisekedi afite ubutegetsi ariko ntabwo arabumanana n'ukwezi imyigaragambyo yatangiye kuba mu gihugu ntabwo ari henshi ariko abaturage baragaragaza ko bababaye ejo bundi ku cyumweru imyigaragambyo za Rubumbashi abanyeshuri bari inubira ibura ry'umuriro ibura ry'amazi ibintu byihutirwa ingingo zihutirwa zifatika zigaragara akwiye guheraho kwitaho mu butegetsi bwe kugira ngo Kongo ifite ibibazo uruhuri byibuza bigabanuke ni nk'izihe mwebwe muri mu nteko muvuga agira abaturage mushobora gukorana nawe kugira ngo ibyo bijye mu bikorwa ndumva umuntu wasubiza icyo kibazo ni Tshisekedi wenyine cyangwa se premier ministre niwe uzi ibyo yumva agomba gukora ariko ngize ngo mbitekerezeho njye ndumva hari ibibazo bibiri byihutirwa kuruta ibindi cyangwa se bitatu icya mbere ni ikibazo cy'umutekano urumva ukurikira amaradiyo buri munsi ngaho uvira abamayimayi ngo bishe abasirikare nabo bagafata abantu bakabafunga amahoro akaba arabuze ngo hari abantu inyeshyamba z'abarundi zateye imihana iri iwacu mu misozi ahantu yitwa za Rurambo hariya yitwa ku Murambi inyeshyamba z'abarundi ubundi ukumva ndetse ngo n'abasirikare b'abarundi bambutse ngo bagiye kurwanya inyeshyamba zabo mu kindi gihugu urumva n'ibintu bidashobora kumvikana kandi nta mutekano biragoye kuba amajyambere biragoye kuko hakorwa n'ibikorwa ndetse n'abantu nk'abayindepite ntawazana amafaranga yo kuyindepita muri ako kavuyo muri iyo hali ikibazo cy'umutekano ni ikibazo cyo gutekerezwaho kandi kigashyirwa mu bya mbere noneho akaboneka kuba akanya ko gukora ibindi bikorwa by'amajyambere ndetse n'ibya sosiyali byo kurenganura abaturage mu by'imibereho ikibazo cya kabiri ntekereza ni ikibazo cyo kwameliore guverinance kandi icyo kibazo kijyanye n'icya gatatu cyo kurwanya impunite kudahana ndatekereza ngo mbere yo gushakisha ubundi buryo n'ubundi butunzi hirya no hino icyangombwa ni ukubanza kumanaginga neza ubutunzi buhari amafaranga yinjira muri Kongo yose akinjira neza bakamenyekanisha ko yageze muri kese ya leta
kandi ko yakoreshejwe uko bitegetse uko bigomba kuba icyo kikajana n'ikibazo cyo guhana umuntu wese ukoresha amafaranga nabi wibye wa detumye wa cyangwa wariye ruswa agahanwa n'intangarugero ibyo bizatuma ndetse n'umutungo wa leta wiyongera hatashyirwaho izindi ngamba zo kongera umutungo no guhana gusa umutungo wa leta uziyongera kandi niwiyongera ugakoreshwa neza abantu bahumeke noneho nabo bakore cyane kurutaho ndabona kuri njye nibyo bintu bitatu nahera icyo kibazo yenda gahunda za Perezida Tshisekedi nawe tuzareba uko azabyifatamo icyo kibazo yenda reka tukibaze na Nyamuhombeza ingingo ubona umunyekongo akwiye Perezida mushya kwitaho kugira ngo igihugu gihindura isura kimaze guhindura isura muri politiki kihindura mu buzima bwose bw'igihugu nizi vuba vuba kwari byinshi umuntu yavugaho data we ariko toranyamo iby'ingenzi yenda nkubajije bitatu byihutirwa nshobora kugaruka gatoya ku ijambo warubajije se barenze ikibazo umwanya waduhitanye ariko nirihe ijambo washaka kugarukaho ni ijambo nashakaga kugarukaho warumubajije ati se ni ikintu gikomeye Kabila yakoze ejo bundi gutanga ubutegetsi ngo bukajya muri opposition icya mbere iki kiganiro cyose aho twagihereye kugeza tugiye kugisoza twagaragaza giteka byose yuko buriya butegetsi bwagiye mu maboko ya opposition none se uragira ngo Kabila hari ayandi mahitamo yari afite usibye kwigura reka kuriya ni ukwigura nta kindi na yandi mahitamo yari yamaze kubona ko Shadari atabonye n'amajwi ashobora kereka n'ubiba yagira naho ahera ariko ngira ngo yene Nyamuhombeza kuko hari abantu bashobora kuba bakumva bakavuga bati nibyo yavugaga Sebarenzi abantu bakwiye kugira umuco wo gushima ibyiza bakanagaya ibibi kuba ubutegetsi bwa kuba yarahinduye buretse gato nkubaze kuba yaragize uwo mutima wo kuvuga ati nubwo n'abantu arategetse neabi ariko kuri iyi nshuro sinshaka ko ubutegetsi nzabuvaho hari umuntu upfuye ntabwo ari ikintu wamushimira itegeko shinga riteganya iki biteganya yuko iyo manda ya perezida irangiye agenda agasigira abandi none se tubimushimire ngo ariko barahinduye benshi abaperezida bo muri karakare barahinduye kandi ntacyababayeho mufure icyo nicyo cyitwa ibihugu byacu ariko we atangiye inzira y'ibyabaye mu bindi bihugu tukagira nk'aho ibi byabaye mu bindi bihugu niyo tugomba guhora dukompara n'ibyiza byakagombye kubaho none ko ariko kuri guhari muri icyo gihugu ko ariko kuri guhari muri icyo gihugu kandi ukaba utahindura ukuri bigende bite rero iki kibazo tuzakigarukeho reka rimwe na rimwe kuri icyo wahise ubaza ariko naho ubundi ntabwo twagombye gushimira Kabila ngo hari igitangaza yakoze kidateganywa n'itegeko nshinga rya Kongo ibyo uvuga nibyo bifite ishingiro mbere hose ahubwo ibyo uvuga bifite ishingiro kubera ko itegeko nshinga nyine rivuga ko yagombaga kuba yaravuyeho mu mwaka wa 2016 ariko ubu ngubu uko bimeze uku ntabwo twajya mu kahise turimo turavuga ejo hazaza izo ngingo umuntu nakwikiringa nakwibinga akajya kuyibagiriyo akakuzanira uruhu n'amahembe yayo nurangiza umushimire none reka tusubire ku kibazo nakubajije nta ngingo ubonesha tuzihutirwa Felix Tshisekedi ushaka ko yakwitaho ni nyinshi cyane ariko yibanze inasumba n'ibindi byose ni ngingo zibiri icya mbere ni justice ubutabera justice n'umutekano w'igihugu security ngira ngo ibyo bihuje na Moise Nyarugabo mu buhe buryo ubutabera mbere na mbere Nyarugabo yabivuze neza dufite za Panama papers ziri hariya zihishwe muri za Tirwa dufite za mapping report zihishwe hariya muri Tirwa nyama izo zose zirimo amazina y'abantu ibimenyetso simusiga byamabi bakoze muri Kongo by'abantu bise muri Kongo uburyo basahuye igihugu kuko ibyo bintu bidakurwa muri za tiroir ngo abo bafite ibyo bagirizwa babihanirwe ninde wishe Floribert Chebeya ninde wishe Amatungulu ninde wishe Laurent Kabila ninde wishe Mamadou Ndala ni bande bihishe inyuma ziriya fosse commune buri munsi ziri gutarurwa mu gihugu none ga rero
ejo zumva niyo formation ya guverinoma turi kuvuga igarutsemo abo bafitayo maraso y'abakongomani bihu miliyoni icumi zose zirenga ngo nanone bagarutse muri guverinoma. Jewe mborambivuga nti guverinoma ya Kongo kugeza ubu ikeneye amaraso mashya rwose. Nawe izo guverinoma zabanzirije, izo parlema zabanzirije, tubajije Moise Nyarugabo turi kumwe naye muri iki kiganiro ngo adukorere bilan y'izo guverinoma zose yabayemo, icyo bakoreye igihugu, aho bagisanze n'aho bagisize ni hehe. Rero abo bantu nabo sinzi ideologi ya demission izavaye muri politike y'iwacu. Umuco wo kwegura ku butegetsi iyo bikunaniye cyangwa se hari ibyo ushinjwa. Reba igihugu kigeze, abantu barapfa, abantu barasahurwa, abantu barigwa, abantu barapfa. Perezida ku gihugu ntacyo yavuze, ntacyo yakoze. None abo basenateri nta kindi baba muri guverinoma, gusa tukumva ngo baba muri sena. Nta mategeko batora, ntaki batambutsa, ntabiki, ni uguhembwa amafaranga, ubundi igihe cyagaruka bakongera bakaza. Soza Nyamugombeza. Icyo cyari cya justice nzagarukaho iteka ryose muri ibi biganiro. Bahereye kuri Kadinubwe, nabo bose bamuri inyuma. Noneho security niyo nahoze mvuga, umunsi wose Kongo ikivogerwa. Numvise Nyarugabo abivuga ngo ingabo zavuye Burundi, sinzi ngo nizindi ziva niba hehe niba ari hehe, baza kurwanira iwacu. Igihe batarwanira iwacu ni hehe, ni ryari? Abarwaniraga Kisangani bo bari bavuye hehe? Abarwaniraga Nord Kivu bari bavuye hehe? Abazanaga na za AFDL zari zivuye hehe? Ese hari igihugu kitavogewe? Nyabunaka Felix Tshisekedi abanzirize kuri justice, aje kuri sécurité avugurura ingabo zacu ziri infiltré n'izavuye mu bihugu by'ibinyamahanga. Ibyo birazwi cyane, polisi iri infiltré ku rwego rwo hejuru, kuko Muzehe Laurent Kabila yabivugaga. So mu gihe cyose sécurité ari nayo, mu gihe cyose ubukungu budahagaze neza, ntacyo azakora nawe gihandi bizamunanira. Aimable, wabyumvaga nawe, wowe uraho ngaho mu burasirazuba bw'igihugu, hamwe muhari ingorane nyinshi ugereranyije n'ibindi bice by'igihugu, ni izihe ngingo zihutirwa perezida mushya akwiye kwitaho? Reka manze na kanda kantu kanda korekishe gatoya kuri biriya honorable Moise yavuze ngo iyo umuntu ngo avuye mu shaka rye ngo ubwo atakaza umwanya cyangwa wenda ngo ni no gutatira. Reka mumenyeshe ko nta mudepite wapostiye ku izina rya FCC nawe wa FCC ariko afite ishaka yagize ya postiyemo. Ubwo iryo shaka arivuyemo aribivanyemo niho ubudepite bwe bwarangira, ariko ubundi FCC yo nta mukandida presidansiye kimwe na Kash bagiye bose biri kwipresenta mu mashaka yabo. Icya mbere njye mbona rero kihutirwa ni ubusugire bw'igihugu. Ntabwo byumvikana ukuntu ibihugu by'ibituranyi yajya byiga biri kujagata mu gihugu nka Congo, yoherezamo abasoda biza bikicura bikaza bigafinansamo amagroupe arme, hanyuma nka buriya Kabila akaba amaze imyaka yose nta n'ikintu n'iki avuze. Icya kabiri, kuva kuri AFDL kugeza ubungubu hari ibihugu byasahuye Congo biranica, twe twari turinze ko Kabila yarega byibuze na kimwe tukumva ko nacyo bagihamye cyangwa ko cyajya ari ibyo kibye ntabyo twabonye. Twumva ro nka kifereka biri muri magi ahongaho, atangiriye aho ngaho yatumye imitima y'abaturage yakomeretse yongera gusubirana. Icya gatatu, dore Kabila asize abaturage b'abakongomani bakenye cyane. Urebye nka bije ya Congo ukarikiye neza wasanga nk'umukongomani atunzwe na 0.1 igice kimwe cy'idolari ku munsi kiguje hari wenda nk'ibibiri by'ibitatu ku munsi. Mbese umukongomani agiye kunywa nka fanta bisabye kugira ngo yigome iminsi itanu kugira ngo azayigereho. Donc abaturage barakenye cyane, bisabye kugira ngo nanone uriya muperezida yige ingamba z'ukuntu ubushobozi bwaziyongera. Naho ubundi nk'uko mvandimwe yanjye abivuze, igihugu kiri hafi
kandi ubwo twanamenye ngo ni biki twavuga cyangwa ngo tureke cyaje kongera kugifonda gusha bawundi kimeze nabi cyane ikanyuma navuga turasuzuguritse cyane twa Kongo mani niwe n'abatagombye kudusuzugura baradusuzugura byabishaje kugira ngo uriya mu president ugiyeho ari ukuvu imaje y'umukongo mani usinzi ma ya kongeri ikagaragara nk'umuntu uriho hajya suzugurwa na buri muntu nibyinshi simbibyo navuga ngo ndeke nibyo koko nk'uko ubivuga yenda reka ariko dusozereze kuri Joseph Sebarenzi mbari wowe nawe nkubaza icyo kibazo Kongo urabyumvise ibyo abo banyekongo bavuga ibibazo ni byinshi barambihuriyeho bimwe ubona ikihutirwa ni ikihe cyangwa se ibyo bavuze uburyo kisekedi izo ngorane zivugwa yazikemura ni mu buhe buryo ni byinshi koko ariko reka mvuge ibintu bitatu cyambere n'umutekano birumvikana birababaje kubona muri Kongo nyine hari iriya mitwe yica abanyekongo igakora ibyo yishakiye ku butaka bwa Kongo ni ibintu biteye agahinda ntekereza ko ubuyobozi bwose aho buva bukagira inshingano ya mbere ni umutekano w'abaturage ni umutekano w'igihugu kandi Kongo yanabishobora kuko ifite ubutunzi bashobora gushaka uburyo bubaka igisirikare bakubaka iperereza bakubaka polisi ikomeye ku buryo icungera umutekano icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni ukurwanya ruswa Kongo irakize cyane ifite n'abantu bakiri bakabije ikagira n'abakene b'abatindi bameze nabi kurwanya ruswa rero bikwiye kujya ku isonga ariko kurwanya ruswa burya byakorwa neza cyane n'inteko ishinga amategeko kugira ngo abamo yize uwo murimo bakwiye kuwukora muri biriya byo kugenzura imikorere ya guverinoma aho ngaho bashobora gufasha ku buryo bukomeye ikindi cya gatatu ni uko guverinoma yakora ibishoboka byose hakubakwa imihanda ihuza uturere dutandukanye twa Kongo ibyo byafasha ko mu kubaka imihanda bitanga akazi ku banyekongo benshi icyo bigafasha ekonomi kandi byatuma haba ubuhahirane hagati y'uturere dutandukanye twa Kongo ibyo rero byazamura ubukungu bwa Kongo bityo Kongo ikabona andi mafaranga menshi yo gushora muri biriya bindi bikene nko kubaka amashuri kubaka ibitaro no kubaka igisirikare gikomeye murakoze rero ngira ngo kuyavuga siko kuyamara cyane cyane aya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umwanya n'ubungu twari dufite ariko mbashimire mwebwe batumire banje twari dufite Dr. Joseph Sebarenzi akabare nawe usoje ikiganiro Dr. Joseph Sebarenzi wigeze kuba umukuru w'inteko ishinga amategeko mu Rwanda impuguke mu gukemura amakimbirane Sebarenzi kandi ubu uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yigiye anakora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Moise Nyarugabo ubakaba umwe mu badepite bashya bari mu ruhande rwa Joseph Kabila cyugiye bwana Moise akaba azahagararira akarere ka Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu rwego rw'igihugu shimire kandi na Aimable Bapfakurira wigeze kuba minisitiri ushinzwe umuco n'urubyiruko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ari mu ishyaka Alternance pour la République AR riri mu ihuriro ry'amashyaka yarashyigikiye Martin Fayulu mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse na Pastor Nyamuhombeza Ombe umunyekongo uba muri Finland akaba akurikiranira hafi ibibera mu gihugu cye ndi Prudence Njumva mwakoze